Mugabura ntiyabaye vampire ngo akumbuye kurya abantu ngo hari ijwi ryaha Gahongayire yashizeho avuga uburyo papa we nyine Gahongayire ariwe wabyivugiye avuga uburyo nyine papa we ngo nta kintu yigeze amufasha ko nta kimumariye ngo nubwo papa we yari umukire ngo ariko ngo nta kintu yigeze amumarira ibyo rero noneho Théogène urumva ko yasohoye ayo majwi Gahongayire ari kubivuga Mungiye kwirirwa inshuti zacu ku Mutoni TV turabakunda cyane ndashimira wakoze subscribe ukomeza ukurikirana ibiganiro byacu ku munsi hanyuma na comment aburo tugiye kujya mu bintu bitandukanye ariko murabyihanganira arega buriya inkuru zibari nyinshi koko ni ukuvuga ngo Karasira ufunzwe icyumba cye arimo afungiwemo cyegeranye n'icyumba cya Kazungu ubwo nubwo ngo mbese ni igikuta gusa giciyemo hagati ngo nubongo rero ngo Karasira ahora arota ngo Kazungu ari kumurya mbega inzozi ibaze kurota umuntu ari kukurya Karasira ngo ntabwo asinzira ubwo se niba adasinzira kandi arota ate umuntu ntasinzira kandi ararota ariko rero birabaho Jean Mugani we ibaze gufunganwa n'umuntu uzi ko yaryaga abantu ibintu bisekwa nk'ibyiza koko uyu mugabo Kazungu mu mugereranye na nuza na Karasira namwe mwumve haramutse gusa havuyemo igikuta gato Karasira yaribwa hakora uyu mugabo yabaye vampire Kazungu ni vampire buriya ni muzima baramupimye neza basuzuma mu bwonko basanga ni umuntu ikindi Kazungu kugeza isaha ari kumva we ari kuvuga ati kugeza isaha ntabwo ndiyumvisha uburyo kugeza ubu sindiyumvisha uburyo maze igihe kingana gutyo ntararya umuntu mbega nyamara nubwo Karasira arwaye ariko burya afite ibitekerezo pe ibaze kuba afite ubwoba ngo ko Kazungu azamurya akavuga ati Kazungu mfite ubwoba ko azandya no kuba afite ubwoba ngo nyine ni ubwenge kiriya gikuta gitandukanyije Kazungu na Karasira ibaze gicitse kiriya gikuta nyamara Kazungu ashobora kuba yarahindutse vampire mukagira ngo ni umuntu kandi yarabaye vampire nyamara mbitekerezeho uyu mugabo ura ntiyabaye vampire ngo akumbuye kurya abantu namwe mumbwira umuntu ukumbura kurya inyama z'abantu ni ukuri ukumva watungwa n'inyama z'umuntu te ibya Yongo rero tujye ku bya Yongo Yongo tumuvuge guhera 2013 kuva 2013 ngo Yongo yaratunzwe n'amaturo ubwo yarabyivugiye avuga ko yabakenesheje urumva mujira haba harega ushinjwa ubwo ni Yongwe tu hari tariki enye z'ukwezi kwa 12 bazamusomera icyemezo gishimangira icya mbere Yongwe yagaragaje amarangamutima ye gusa mu rubanza twe ngo ubundi aya mafaranga yo ayo maturo bayazanaga bayajyanaga he urumva Yongwe yaravuze ngo mbese ayo maturo kubera nyine yakoreshwe n'amarangamutima ye yavuze se mu rubanza niko yavuze ngo ubundi kuri abantu bakuru abo bantu kuri abantu bafite ubwenge abantu bakuru ubundi ayo maturo bayajyanaga he bayajyana he nari nyambatumye ibintu nk'ibyo ikindi tugiye kuvuga kuri Gahongayire hari umunyamakuru bafitanye ikibazo hano rero ari na Gahongayire nk'uko twabivuze ari na Gahongayire na Theo ntabwo ushobora kwibaza ibintu bapfa ubundi bapfa iki noneho nk'ikintu bapfa buriya ngo kera ngo barakoranaga bombi Gahongayire na Theo Gahongayire hari ibintu Theo yamutambukirizaga nyine by'ibiganiro ibintu bijyanye no gufasha ibintu nk'ibyo nyine ibikorwa bya buri munsi ibyo yabaga yakoze byose Theo yarabimufashaga nk'uko nyine abantu bose bashobora gukorana mu kazi hanyuma rero noneho umunsi umwe ngo hari ijwi ryaha Gahongayire yashizeho avuga uburyo papa we nyine Gahongayire ariwe wabyivugiye avuga uburyo nyine papa we ngo nta kintu yigeze amufasha ko nta kimumariye ngo nubwo papa we yari umukire ngo ariko ngo nta kintu yigeze amumarira ibyo rero noneho Théogène urumva ko yasohoye ayo majwi Gahongayire ari kubivuga umva ibyo rero noneho byaje kugira ngo byaje kubabaza Gahongayire nubwo ari wabisohoye mu kanwa kiwe akabijyana imihanda Gahongayire noneho yaje kugira gute yaje kubaza Theo impamvu yashyize hanze papa we akamushyira hanze akamwanika noneho Theo ngo aramusubiza ati rero papa we nge numva ntaribi undi aramubwira ati ntago byagakwiye
papa wanjye ubundi bite umujyanye gute undi tengora mubwira ati ntago pawe nawe njyanye rwose ati nawe ntwaye pe ariko teoro naho arongera arigarura aravuga ati rero ntacyo niyo byakubabaje reka mbisibe reka mbikureho ngo abikuraho urumva ko rero ni bifu bafitanye ya kera uzayamubona abantu bafitanye ibibazo mugire ngo n'utuntu twavuba aba ari ibya kera kandi nta bantu bangana baba batarabanje gukundanaho urumva barakoranaga baragiraga kominikasiyo nyuma baza kubikuraho nyine ikindi rero nanone mbibutse ko nta kintu na kimwe gishobora gutuma utavugwa ukiri ku isi nta kintu gishobora gutuma utavugwa nta gushobora kutavugwa nta gushobora kureka kwangwa nta gushobora kutarenganwa uzarenganwa gusa ubaye udakeneye ibingibi byose nubwo ngo iki kintu cyabikemura ni ugupfa ikintu cyabikemura ni ugupfa nta kindi nawe ubundi ukiri ku isi y'abazima sha uzangwa uzavugwa uzarenganywa uzababara nuko bimeze nuguhora nuvuga ngo uyu ngubu ntago wabye n'insinzi kuko buri munsi duhura n'ibishyira gute n'ibiturwanya nuguhora turwana nuguhora duhanganye kuko buri munsi umunsi ujyana n'ibiki n'ibibi byawo ibigiye uyu munsi bishobora kutagaruka ejo cyangwa se bikazagaruka ejo birusha iby'uyu munsi nuko biba bimeze ni ukuvuga ngo noneho ikindi rero iyo buri munsi ubona uhangana n'ibibi uri mu nzira y'imana nubona utangiye kujya ubaho ukabona bwije nta kintu uhanganye nacyo uzamenye ko nta bikurya urwanya bihari ko uzaba uri mu nzira ya satani satani azagufite mba nta bibi ntacyo kubirimo n'ubundi ubyivurugutamo wabifashe nk'ibintu biri aho bisanzwe ntabwo rero kukuvuga mana nibyo mvuga mbwira abantu kukuvuga ntabwo byaguca intego ntabwo byagombye guca intege aho kugira ngo biguce intege ahubwo wagira gute wabifata nk'ibintu bigukomeza noneho ino ntugakomera kurushaho hangana rero ushikame amabuye abanza guteye uyabasubiza kuko uyabasubiza ni igihombo uyasubije waba uhombye ayo mabuye yafate uyubakishe ikintu gikomeye yubakishe igikuta gikomeye cyangwa inzu ikomeye ayo mabuye bari kugutera wiyabasubiza yubakishe guys ndabakunda cyane